kwezi sinzi icyo nari ngiye kuba. Buriya komatana n'amadini, komatana n'amasisteme bituma ari iki? Abandi bomatanye n'urupfu rwa Kristo ngo ubuzima bwabo bugaragaze ko Yesu yapfuye akazuka. Kanisa safi limesafishwa kwa damu ya mwana kondoo, ryejejwe n'amaraso ya Yesu mwana w'Imana. Nibihe by'ubuhenebere, ibihe byo kwanamuka, ibihe abantu batagisingira imbaraga zima. Haleluya! Muje mutandukanya gusingira igiterane no gusingira ubwiza bw'Imana. Hari kindi gushaka hose? Satani ntaza ry'inyama, Satani ntaza ry'umutsima, Satani ntakeneye amazu, Satani ntakeneye amafaranga, ayakeneye yoja kwimba mu myobo yo mu isi agakura ifeza n'izahabu. Ntabyo ashaka Satani. Satani ntakindi akeneye no kugutangatanga mu nzira, ntakindi ashaka ni ukugira ngo aguhuze, akurindagize, uruhe wandure nk'abandi bose, ugire icondo, uhinduke numara gutakara akwihorere. Turabasuhuje, mugire amahoro y'Imana mu mitima yanyu. Twishimiye kubana namwe, twari tubakumbuye, tukabatekereza, tukabirata mu mwami. Dushimiye Imana nyir'ibihe, tugiriye neza twese abangana gutya tugahura. Imana ihabwe icyubahiro. Turi mu mwami twese, abizera, kandi niho tumaze igihe, ni naho dukomereje, kandi niho tuzorangiriza. Hirya yo mu mwami nta handi turi, kandi nta handi tugana, kandi niho honyine twishimana umukiza. Imana ibishimirwe cyane. Turashimira mwese abangana gutya, mwabonye uburyo n'umwanya mukaza, kaze yanyu ni y'agaciro. Turayizirikana kandi twiringiye ko Imana izabahereza ingororano. Turashimira abashumba, abakristo muri rusange, abizera bose uko bangana bari aha n'abatabonetse, kuko kw'Imana kubabeho murusheho kugubwa neza. Turashimira abo twazanye, abavandimwe bene data, bavandimwe umuhate wanyu ni munini cyane muri isi y'abagenzi baje ibwami. Imana ibahereze umugisha. Twaje urugendo rukomeye nk'izindi zose, kandi hari mu bijya byose bisanzwe bikomera, ariko Imana nyir'ibihe yaraturinze, tukaba twarageze n'amahoro. Imana yakoze ibingana gutyo, ihabwe icyubahiro. Dufite irindi shimwe mu mutima. Pastori batubwiye ko yarwaye, akindi twakoze, ariko twifashe ko dusanzwe twifata hari abavandimwe n'inshuti barwaye. Turashimira Imana yarokoye ubugingo bwe, igasibangatanya kibi cyose cyari kuba impamvu yo gutwara ubuzima bwe, akaba gihari. Imana ishimwe cyane. Abandi bose bari aha, umwami Imana abagirire neza. Ko ndabona abantu bose b'inshuti, abavandimwe, bika
tukavuga ngo reka tureke kuvuga amazina ariko aho umwicaye twababonye kandi ko turabatekereza neza mu mutima ko dusangiye guhamagarwa kwera kandi dufatikanije gusiganirwaho dutanguranwa kuzohagarara imbere y'umwami mana ibagirire neza. Reka dusome ijambo sinzi uko nari nubishe umutima umbwiye ngo kwicara ko twari tumaze kuvuga ko dusiganirwa kuzohagarara imbere y'umwami nari nubishe bisanga ibirangi kugira ngo tureke n'abandi bakomezeho ibindi bikurikira ariko reka tuganire ariko nico kuko cyari kivuye ku mana data wa twese tuyihaye icyubahiro. Turasoma igitabo cy'umubwiriza igice cya mbere n'umurongo wa kabiri. Igitabo cy'umubwiriza igice cya mbere umurongo wa kabiri. Umubwiriza aravuga ati ubusa gusa nta kamaro yose ni ubusa. Ibyo umuntu agokera byose akiri mu isi bimumarira iki? Abo ku ngoma imwe barashira hakaza abo ku yindi ari ku isi ihoraho iteka. Amen. Kadusenge mwami Imana dushoboze kuvuga ijambo ry'ubugingo turi kwiye ku mwami kandi kitari cyawe uturinde guhura nacyo no guhuza nacyo kirimbure imbere y'ururimi ngo tutavuga ibigoramye imbere yawe mwami. Ijambo ryawe rigira imbaraga n'ububasha rimanuka n'amaboko yose n'ibitangaza n'ibimenyetso ko ari ryawe. Urikoreshe ibyo umuntu atari bwumve kundi baye umutima we no mu bwero bwawo. Turagushimiye ko urushaho gutunganiriza abera muri uru ruganda rw'uyu mugoroba ku bamarayi y'inkamba n'umugayo ngo berezwe kuba ibyaremwe bishya biri mu mwami kugeza Yesu azozira. Turagukengurukiye Imana ya Yakobo wantwari ya Israheli we twuzuza umwuka wera n'umunezero ku bwa Yesu. Amen. Mana ishimwe cyane. Turaganira gahoro gahoro. Ubwa mbere ifite ishimwe ku mutima ntazi uko nashobora kuribwira abandi nirigari cyane ko ndagerageza kurambura amaboko muri imishengo rihwanye rigasaguka rinini cyane. Iryo shimwe niri ndashimira Imana yadushoboje ku manywa na nijoro tugahagarara muri yo tubishobojwe kugeza none tukaba tutagitaramira inyuma y'inzira ija mu ijuru tukaba tutakiririmbira inyuma y'urupanga habera abarindiwe cyangwa ngo twohereza amajwi avuye hanze yari muri Kristo Yesu. Ndashima Imana twitwararika mu rugendo rw'iminsi ingana niyo tumaze ngo turindire mu gakiza twumva turi imbere yayo tudafite ipfunwe kandi dufite ibyiringiro yuko Yesu yoza tukamusanganira. Ndabishimira Imana isumba byose. Muri ibi bihe birushya ibihe by'ubuheneberere abantu barushijeho cyane kugenda bananirwa Satani umuhanga
harumuntu watubwiye ngo iyo intege nkeya zimaze kubanisha cyane mu bantu ngo ziya zirangwa n'ibiterane by'urutavana ko ibiterane bidasiba noneho iyo turi ino tukagira ngo none ngo imirimo y'Imana kirakorwa tukibagirwa ko malayika w'ibinyoma wa Satani azi kwihinduranya akishushanya na malayika umucu. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Biragoye cyane kubona iby'Imana muri isi ya none yanduye. Biragoye kubona aho Imana ihagaze n'abihagazemo n'abahagaze muri izihe mpamvu Satani yinjiriye isi arayinjira nayigeza kure cyane ibyirato nyakuri by'abakristo biya arigiwe n'umuntu yotekereza ngo yaje hano ngo tuvuge kona cyangwa ngo tuvuge ko itorero ryatangiye oya kabisa muri nje Imana tuzo dusenge ziko ntakirimo naje gusa kubabwira ko Yesu ari umwana. Amen. Twaje ngo tubabwire ko Yesu yapfuye akasuka. Amen. Kandi twaje aho uko twojana no murindi no murindi na handi na handi ahingenzi nukubaho nta rubanza mwisi no mwijuru imbere ya maso y'Imana nico cyonyine cingenzi habyo kwirata birya abantu baje bavuga bivuye ku mwanzi Satani. Iyo uhagaze mu izina ry'Imana ntuvuga ibyayo ubukinguriye umwanzi gusenya ahuri n'ibyo murimo kandi yuzi ko ikintari kibi warangiza ukaguma kugihereza umwanya mu mutima no mu buzima ni ukuvuga ko uri mukingurira cya kibi ngo kigire ububasha mu mibereho n'ubuzima bwawe. Bibiliya iravuga ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Igihe cyose tubaniye ikibi mu izina rya Yesu tugakorera ibyiza mu bibi mu izina rya Yesu ntabwo niki tuba dukoze wa murimo witwa ko ari uw'Imana mu bigaragara ariko imbere ari ubusagwe mbere ari umwanda w'isi na Satani. Bavandimwe murabizi mwese ko turi mu bihe bya nimugoroba turimo turakubiriza kandi duhereye ku ndibazo mu mitima muri twe ngo twitere akanyabugabo n'umwete ngo dusahuranwe n'igihe dusigaje ngo hari Yesu naza tuzomusanganire. Ni nayo intsinzi yonyine, ni nayo ntego yonyine. Nta kindi ntekereza aha tumaranira ahangaha. Nta n'ikindi kiduhagurutse ahangaha. Ni ukuzohagarara imbere ya Yesu. Tutariho umugayo. Tuboneye rwose. Bwana sifiwe. Amen. Ese turi kumwe ba? Amen. Bwana sifiwe. Amen. Nta kintu kinini aha muri isi urangaza abagenzi baje ku mana yabo ibyari bikeya nibyo kunaniza batazagerayo ibyari bikeya nibyo gusinziriza nakadodani gato cyane umuntu yosimba n'abana basimba ariko kana ni abagabo kumya barevera
nuko ba bananirirwa hirya bahinduka umuhigo w'amenyo y'isi bafatwa mpiri nuko basigara batera iby'Imana inoni bataka ibisingira babirangiza bataka ibibamo ni byiza rero Bwana sifiwe kwa bantu bohagarara kabasirikare ba Kristo kabasirikare ba Kristo kiri cyongeraho tuje twumva ko dufite muri twe umwuka wo gusuzugura suzugura ikapana umuntu suzugura isi n'ibyayo kandi tukumva ko ta mpamvu iraha kabisa hari waririmije Bwana sifiwe aravuga ngo yabonye umukunzi mwiza ariko yageze imbere aravuga ngo ntabiriho ngo nta nibizaza mu maso yanjye ko nta mukutano wasigaye gutekereza ngo ntiyaje abantu benshi uko turi nka miliyaridi zibiri zateranye mu mwana niba duteranye mu izina rya Yesu kandi ubwinshi bw'abantu ntacyo bunungura gusikiga icyo kimaze nuko data ahabwa icyubahiro tubivuge ngo hari wenda hatagira uwikandagira hatagira mwumve ko turi mu mwami data wa twese Bwana sifiwe hari akandi karimo ko muri ko uvuga cyo kanezeza kajya kavuga ngo rafiki zangu wakipendeza mimi sinzi uko bazabavuga ngo sinzi niko kuvuga ngo nibagerageza uko bazagerageza kose kunaniza ngo nta mpamvu yo gusubira ningali natamani makao ya mbinguni nubwo abantu bogerageza ko kunshimisha hano ngo ningali natamani makao ya mbinguni Bwana sifiwe amen ibitekerezo byanyu nibyunamuka mukunamuka mukareka kureba ibibaza bita madini muka amasa gahweza mukarangiza ijuru ry'Imana tuzatwizera nuko mugatarama nk'abagiye mu ijuru kandi nk'abenda gusingira kirisi yahishwe mukumva murarenze sinzi Paulo yaravuze ngo yageze mu ijuru rya mbere rya kabiri ngo agera no mu rya gatatu kandi yarigezega amatuyino ngo arumva ya sinzi yaravuze ngo iby'amasa atarabona ibyo amatwi atarumva ngo ibyo ataratekereza mu mutima byari biri nkaho aho rero abo sabateraniye ni Bujumbura ni babandi bari muri Kristo Yesu babaye ibyare mu afurahiye baraka zote data wa twese Bwana sifiwe amen mu Kristo ageze mu isoko ngo asanga ibyaremwe by'uburyo bwose ariko byitwa ko ngo ari bitagira umumaro uragura iki wowe iki ngo barahuruka neza ku gatara ka nyuma barasohora mugarura basohora mukonera bamugeza hariya muri VIP ni kugura muri isoko ni kugura Bwana sifiwe amen Bibiliya zifuga Bwana sifiwe haleluya niyo waza kukumbura mu isi ngo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo ariko ngo berekana ko bashakaga kondo ushaka kuba nziza ngwariyo mu ijuru ngo bakamenya ko ari abashyitsi nabimbukira tuzamura ibiganza wanasifiwe ngo bakamenya ko ari abashyitsi nabimbukira bari bazi neza ko ugira icyo bashima aha urugenzi rwabo rwari kuba rurangiriye aho mu isoko iyo bagira icyo bashima aha muri iyi si ahubwo ngo bakomezaga kugenda basenga mu mutima ngo bakavuga ngo umwami Imana ngo kebukisha amaso yacu ngo yekorora kubitagira umumaro mwami Imana
ukebukisha amaso yacu niho Yobu yavuze ku 31 aravuga ngo nasezeranye n'amaso yanje niba hari inama ikomeye Yobu yakoze siwe n'abana n'iyo umugore ngo niyo yagiranye n'imboni z'amaso ye aravuga ngo none nabashante kwifuza umukobwa kandi byararangiye aya maso nje nayo twarasinye turavuga ngo wa maso nawe wamboniwe namwe muyagisi kuruza aba bakobwa bose bari muri isi gasopu guhera none ngo barambike urupapuro birarangira ngo barangize Bwana sefiwe aravuga ngo iminsi yose isigaye ngo ntazagira umutima umurega ikintu cyose mu minsi yo kubaho bazakomeza kuba intungane imbere ya maso y'Imana Bwana sefiwe ibi byose bimubona nta yindi mpamvu intego yabyo nimwe niyo kunaniza abatazagira ibwami niyo kunaniza abagenzi niyo gukerereza umugenzi ugana ibwami kuba ahindi intego y'ikintu kimwe kiri aha muri isi nimwe gusa niyo kunaniza abagenzi bashyuka kandi intambara zose satana kugabaho uhereye ku ya mbere ukageza ku ya nyuma nta kindi satana ashaka intebe zo mu wawe ntacyo zibwiye satana imyenda ufite ntacyo bimubwiye abana bawe n'umugabo wawe satana ahiga kimwe gusa ahiga ubugingo bw'agaciro niba hari ikintu kizinduye satana niba hari ikintu yambariye ubwami niba hari ikintu gihagurukije satani mu birindiro byiwe nta kindi satani akora arahiga ubugingo bw'agaciro kandi Bwana sefiwe yiteguye gutanga igisabwa cyose niba hari ubugingo bw'agaciro satani agiye gusenyura nicyo gituma bivuga Bwana sefiwe ngo komeze icyo wahawe hatagira uza kakwaka ikamba ryawe chika sana komeza icyo waha hatagira uza akakwaka ikamba ryawe niba hari ikintu gitera agahinda muri isi kuruta gufusha kuruta kumugara niba hari ikintu gitera agahinda ni ukuba warigeze kuba uw'Imana nyuma Imana ikavamo igashingura ibintu biri kigendera ugasigara wiyaranje ugasigara ukora ubukristo gutuye yeri ngo uzibazi abantu batazara bakamenya ko ari cyakuvuye Bwana sefiwe ariko Bwana sefiwe kabane kiri umunyembaraga no kubayisha kukira umunye utari umunyembaraga ntacyo byunguye cy'ingenzi ni ukubaza ngo ese njyewe n'Imana njyewe na Yesu turi bande tumeze dute duhagaze gute urugero Bwana sefiwe ese turi kumwe urugero rw'intege nke ya muri isi guhaguruka kurwanira itorero ukoresheje imbaraga izize umubiri sibyo mutwa noneho muri isi ntituzi satani twagira ngo none abantu ngo n'abanyembaraga ngo bakunda itorero ngo n'abimana uri umwanzi w'itorero itorero rya kristo Stefan itorero rya kristo yaguze amaraso riza ritabazwa ibihe byiza byo gusengera mu mwana ibihe byiza byo gusengera mu mwuka wera w'Imana kuko abo turwana nabo kuko abo duhanganye kuko urugamba turiho si urw'inyama n'amaraso abo turwana ntibagira inyama ntibagira amaraso
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Isaya injira aba kumutwaga churumwijima. Isaya garagaraga. Igasibangata. Mutakari ndagira ntamenye yaje. Nawe ntamenye yavani yaje. Agatakaza bihe yabagamo. Agatakaza imana kibura, imana kayibura. Dweze situairo. Hallelujah! Hallelujah! Yaravuze ngo urufatiro rukomeze imana batahagaze ngo rwanditse ikimenyetso imana izabaye imana izabaye bavandimwe imana twarabibabwiye hariya hari igihe umuntu anebwa abantu bakavuga ngo na mbere ntiyari umunyembaraga mbere yari umunyembaraga cyane kandi nishi cyane buri itorero ni kuruku itorero rirabyara rikabyara abanyamwuka rikarera rigakuza bwacya rigapfusha rigahamba rigasibuka abantu bakibagirana barunaka barabanyembaraga baravutse ubwa kabiri buzura umwuka wera bararindagira muri isi ngo buce bapfa bahagaze barafutika baribagira muje mutekereza n'izi mbaraga ki n'ububasha ki n'amatwara ki muri isi yananije abagabo hananize abagore hananize abahungu ivyo nibiba muri mwe ahari bizabatera akanyabugabo ko kutarangara ko kudasamara ahubwo muore mukenyeye amatabaza yanyu hahore yaka bizotuma mumera nk'abagaragu bategereje ubushasosire byose ni ngo kwiruka inyuma y'umuyaga ndagira mbabwira ijambo ikizokubwira ko Yesu muri wowe Yesu atarakwira buriya nabagira inama yo kwiyuzuzamo ijambo ry'Imana ntimwuzure ibindi hano hanze hari amakuru y'ibyaje ibi byose abandi biyuzuza mu isi ubusitare aho bageze n'ibyo barayemo wowe ariko nayo mbabwire mu kuri kw'Imana nimwiyuzuze mu ijambo ry'Imana niba muri mwe rikabagwiramo Bwana sifiwe niba nari kugutera ni haleluya ni Bwana sifiwe niba hari ikintu kizobagirira umumaro muri ubu buzima bwa none nuko wuzuza ijambo ry'Imana rikuzura muri wowe ibinogo byose uduce twose ibirere byose ahantu hose ijambo rikuzura neza Bibiliya iravuga ijambo rya Kristo ribe muri mwe ngo rigwiriye rifite ubwenge no kumenya ngo muhugurane muri zaburi n'indirimbo z'ibihimbano by'umwuka wera w'Imana niba Bwana sifiwe amen niba Satani yarabonye agenda afunda imitwe mu mitima y'abantu kuko arasanze hari bice bimwe ijambo ry'Imana rituzuye muri abo bantu Yeremiya yaravuze amagambo yawe amaze kuboneka mwana ngo narayariye ngo ageze mu nda yanjye ngo ampindukire umunezero n'ibyishimo ngo kuko nitirirwa izina ryawe Bwana sifiwe amen hari indirimbo umuntu yarimbye aravuga ngo umwite Yesu akutawale maishani mwako akuongoze
Yesu nagera muri mwe sinzi Yesu aza yinjira kundi bari mutima akuzura akaja mu mutwe akuzura ubwongo akaja sinzi hahaza sigaza Yesu Bwana sifiwe. Amen. Yamara kuzura neza Yesu wuzuye Yesu Bwana sifiwe. Amen. Yesu yuzuye mu bugingo bwose uko bwakabaye. Umuntu akavuga ngo nimetosheka numva nyuzwe nuwo Yesu namenye. Kandi mbabwire nyuma y'icyo nta bundi bukene bubaho. Buriya mbabwire tidukenye amafaranga dukenye Yesu. Tidukenye ibyo turya n'ibyo twambara. Tidukenye amafaranga. Yesu niyinjira mu bugingo Yesu nageramo ibindi byose uko byakabaye Yesu niyishyira mu bugingo akuzura wese Yesu akakuzura na ukuzura Yesu nta kindi kizaba gisigaye ubugingo bwawe buzoba buhishanywe na Kristo Biblia iravuga ngo Imana nigarura ifura yayo ngo izamugarurana n'abandi bose izamugarurana n'abandi bahishamwe nawe muri we muri Yesu umwambaro w'umutima ntabwo ari amadini kandi sikona umwambaro w'umutima Bwana sifiwe amen n'ubugingo bwageze ubwo busha na Kristo haleluya ase duweze si cyubahiro ba haleluya barimo bari yaranja hano niyongeraho haleluya yo mbabwire tuma turabasuhuza ngo nimwambare mwenda muti umwenda umutima kandi umwenda umutima sumenu udasengerwaho sumenu uva mu Bushinwa tuba mu iduka nta kindi n'ubuzima bwa Yesu mu mutima wa Kristo n'ubuzima bwahindutse rwose n'imibereho y'abakije kandamya ngo biriya biri mu isi byose biriya ndabikuru ubwira kandi ugatoya wenda dukomeze cyangwa turangise buriya Yesu ibyo mutekereza ntabwo ari byo byazanye Yesu dufite amakuru hano hanze na bagaje z'inyigisho z'ibinyoma za mutumwa batubwira ngo Yesu ngo arashaka kugira gutya ndagira ngo mbabwire Yesu yaje amaturira Yesu yaje harabarefera uko mukuri kw'Imana Yesu yaje abari kwa ku munsi wa munani yasanze paruwase zuzuye asanga amakorari abaho Yesu yaje asanga amazu abaho yaje amatofari abaho yaje amagare abaho Yesu yaje ibisambu bibaho ibigori bizabyera ibishimbo bizabyera yaje ibitoki byuzuye
nukufuga ngo ibi mutekereza Yesu yaje ibi byose byabuze ariko Imana yazanye kimwe cyari kibuze ibindi byose byari bibi Imana izana kimwe cyari kibuze haleluya haleluya kandi cyari kibuze cyari kibuze ntiya kiduhaye munka cyangwa mu mazina yakiduhaye mu mwana wayo Bibiliya iravuga ngo ibyari bimwuzuye ngo nibyo namwe mwaha ngo bwari ubuntu bugeretse kuvundi ni ukuvuga ngo yari amatorero ariko azira ubugingo bw'Imana barabarefera batazwi n'Imana batarabimana yari amakorari y'amajwi ariko azira ubugingo Imana iduhera ubugingo mu mwana wayo arafite uwo mwana niba afite ubugingo buhoraho Bwana sifiwe ibindi bitugokera ibindi bitumaranira mu kuri kw'Imana ntakigenza Yesu Yesu ntiyaje ngo tuve tweza cyane kandi ntiyaje ngo tuve mu makarite mato tuje mu mani ntiyanaje ngo dusengerwe ngo tuyobore amatorero ahwari yaje Bwana sifiwe amen Icyatumye umwana w'Imana yerekanwa wari ukumaraho imirimo ya Satani kandi yaje ngo atange ubugingo buhoraho amen nibwo bugingo bavandi ubu nibwo bugingo uko wari ubwonerekanye ndabwerekanye ubu nibwo bugingo Bwana amen Ubune bwa bugingo ubugingo nubuhe ubabyinya bihanga nubuhe nubwo abantu bimamaso nubuhe nubu bwamba ubusizuba riva inyenyeri zashengere n'ukwezi bya ruwa bikishije ubu nibwo bugingo buhoraho ngo bakumenya kumenya ubugingo kumenya ubugingo niko gufukanje ngo habe ikindi kitarije mbabwira kandi mu bintu byatuguye abantu gahoro twanga gusenya kumuga mwaravuze ngo mana ngo urakomeye mu ijuru cyane atariko natwe ino ntago tworushe no kuvuga ngo umuntu yanga ikimusenya abantu banga ikibamara ahubwo bakunda ikibazamura n'ikibakomeza ariko ndabwire nimwemere gusenya kwa Kristo yubaka nimwemere kumanuka ngo Kristo Bwana sifiwe. Amen. Uzokura muje hafi twishire byawe. Bizokugeza mu rufu no kubyihana ugaseba imbere y'abantu munani baraha. Ariko mu ijuru ukandikwa mu gitabo cy'abizera. Dutekereza ko mubabwira iyo nza ndara niyo nza wa mwongura icyizere muri 80. Ariko mu ijuru impundu zovugwa sinzi cyo Imana yo kwimuka n'umwana n'umwuka wera bigatura mu mutima karirimba kavuga ngo mimi ni chombo cha Bwana ndani yangu mna mana haleluya ijuru rikansura Imana ikansura ariko gutekereza uburyo nosenyuka muri mwebwe ahubwo tuzaba tujya gutanga mbu wa mbere mfite ntanga amadolari cyangwa amarundi mfite ntanga nuko nibavuga igisirimba nzo nasize inkweto iriho nirukwangira ngaha kugira ngo ngume mpagarareho muri mwe ariko imbere y'Imana sengutse ngume mpagarare muri mwe ariko imbere y'Imana narasengutse umuntu byamumarira iki gutunga ibyo mwisi ariko akazabura ubugingo buhoraho Bibiliya iravuga Bwana sifiwe ngwino iyo ndunduro y'ijambo byose ngo byarumviswe ngo wubahe Uwiteka Imana ndunduro y'ijambo ry'Imana ngo wubahe Uwiteka Imana yawe
wubaho uwiteka imana ya kuramya imana hari igihe abapolo batekereza ngo none kuramya imana ngo ni amakorasi umunani umwe imbere uvuga ko yakoroheje bakamanura twagira ngo kuramya imana kuramya imana ni ubugingo butari bibi sinzi ikiba cyaba tuweze situaye haleluya haleluya Potifari yagaragaje Yosefu baramusatira arahora mwinjirana mu gikoni babiri zuba ritabona amatara yazimye ngo aramusatira wanasifiwe amen icyo gihe mwinjiru bazabegeranya sente n'amajwi meza ngo Yosefu aramye Imana baramubwira ngo mbe ndi mu Ebrania wakuye ngo kwa nini nimutendeye Mungu wangu Zambia namna hii turuzi iryo jambo turuzi iyo korasi iyo ndirimbo iryo jwi bene iryo jwi bwana sefiwe amen tuzabyinjira mu ntebe y'imana ikayishaganya nayo ndizi bizabiba nayo ndibizi imana data wa twese kandi bene uko kuramya nguko kuramya imana ngabo bibiri yavuga ngo haleluya haleluya kuramya data bamuramya mu mwuka ngo data ashaka kube nabo bamuramya Baranyima muka no Bini Dios Nengo kwiruka inyuma y'umuyaga Takamaru Tamumaru Ta da Oyewe wanyanga guha ngo abajura barazuka jana na arasamba nyibazangukiruka aranyarugomo uri tugiye ufashe tugiye musima ah wana sefika ndamwe utwarita asubiriremo nta mpamvu yarantangaje buri ari abantu bakunda imana cyane kandi biri bavuga ngo ukunda imana amenywa nayo numugore ngo wadusenga ngo tekereze imibabaro ya Yesu ngo aravuga ngo mwami Yesu mumbishurire gatoya ku mibabaro wagize ku musaraba ngo akirima senga atibuka kandi ugasana gatika mukomeretsa ngo aheraho haviramo kanseri araruharaho buka mu gahanga ngo yagazimurya agahwera agahebuka ubwenge bugashira ngo yatamu yakanguka ngo akavuga ngo mwami akavuga ngo mwami Yesu ngo ntabara muri imibabaro ngo Yesu akamubwira ngo akondi gatoya ugereranije n'imibabaro nagize ku musaraba ngo akongera kuvuga ngo mwami ngo mbabarire mana mbabarire sinzi uko naringiye kuba sinzi icyo naringiye kuba buriya komatana n'amadini komatana n'amasisteme bituma riki abandi bomatanye n'urupfu rwa Kristo ngo ubuzima bwabo bugaragaze ko Yesu yapfuye akasuka haleluya haleluya uriya ubwo uhanya mu nzira abantu bakamenya uzusengera ngo uyu ni metodiste ngo uyu ninde uzobanza usubira inyuma ubaza imana ngo wese mana niki kindi nsigaje ngo ubone kunemera mwana niba hantu abantu bavuge ngo uyu ni umwana w'imana Uyu yarakijijwe. Uyu aragandi bwami kuma. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Perpetua. Baramufashe. Waramubwira ngo byibiki wagiye mfite imyaka 22 yarabyaye umwana wa mbere ngo amuhatiye kubiva amaranga bamushyira mu nzu y'imbohe n'umwana ngo agere aho buri cyo yonka sajya kumusura asanga umwana ari iruhande rw'umuntu wenda gupfa afata uruhinja ararutahana ngo yongeye kurira wa mwana wanje we wa mwana wanje we wa mwana we niki wabuze mwana nibikuba mu mwana Nini kiwa
ngwamusora kumucira urubanza saragaruka n'umwana umwana arangije nyina hariya ngo yongera kurira kwijwi rirenga mama mama ha ha ngo sa ngo se mwana ariko ntacyo uvuga ngo uve muri aka kaga bwana sifiwe amen ahita aririmba aravuga ngo nje ndi umukristo mu bintu byose kugeza ya irwander rw'intare zimaze iminsi zishonje aravuga ngo gakondo yakiri mu ijuru ku mana yacu ngo ntanza aribayo nta nimiruho abaho bose ariko muzamutekereza ba perpetua bagiye batari ibya cumi bituza turya ibituvamo by'amakashe yari agiye ibwami yari afite ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu agiye ubwami ni ubwami yazaja ibi bindi ntimubitekereze ibi ibi yaragiye ubwami ku mana yiwe haleluya haleluya ndimubuzira tuza naza tekereza ukuntu marayika mikayeli yatonganiye na satani ntumbi ya mose byanditse muri yuda noneho ngo makubitekerezaho turi mu nzira tuza n'uyu mugabo tware kumwe mu dokari bikabanza bikantwara umwanya ngatekereza bibiri iravuga ngo nuko satani ngo na Mikayeli ngo batunganire intumbi ya Mose karahava n'uwacu si uwacu n'uwacu noneho bibiri iravuga bwana sivi ngo imana iraza ngo abamuhambire haleluya mara ntekereza ku bantu benshi bo muri isi abaduturanye ariko uzutekereza ko mwari uzutekereza ko mu bitaro akuka kanyuma nyuma yabwo hazoza ekipe ya satani hakazana amamarayika bamwe bakazana ikaratasi yanditse ibyo wabagamo abandi bakazana iyo wabagamo bagatangira kubwirana n'uwacu n'uwanyu n'uwacu n'uwandi uziko buri hejuru y'urupfu rwose habi ntama Uziko haleluya haleluya Uziko azobi amat akanyira mu gihugu cy'ubutayu n'umutarwi igihugu ngo gicuze icuna gitwikiriwe n'amababa yihebesha umwijima n'urupfu ngo bimutegereje ngo akamanuka avuza induru atigeze avuza kuri isi ngo intero yayo nimwe gusa ngo iyonje kubimenya niko ngo umuntu azagera ahanda agahangatira babwire bavandi uzi icyo gihe bizoza bikubaho abera bazoba bamaze gutahuka bazamaze guhura na Yesu umugambi ko mwisho haleluya haleluya umuntu yabaga atwatangaje amasageze umuntu yabaga atwatangaje namwe mumfashe kukumva yavuze ngo Yesu naza kuwa gatandatu mu rukerera bucare ku cumweru ngo niyinga n'ubundi abantu bazosenga ngo kuko ngo abaruriho n'ubundi babagenda ngo si benshi ngo mu buryo bazobuza amateraniro kuba hazobagiye kabangahe n'ubundi nyamuhiri wanje zose uko zakabaye sente n'amabafu azoza kubikoraho genereta na kura ntacyo bizoba Yesu azoba
na bakeya walioamini. Niwa nani watakwenda mbinguni? Niwa leo. Somebody because that was it. Hallelujah! Hallelujah! Sekala babwiriza theology ndende ngwitabakega we mubice bibiri avuga umudamu wa masaha abiri gitimbwa ratubwiye ngo umuntu azavuga umudamu ukagira ngo ni Mataya havuka ngo yagera ku nzu yiwe ngo ukagira ngo ageze mu byashuhe none ukayoberwa ibyabaye bazobisigaramo itorero rizoba kera watoka milima watoka mabonde bazaba bamaze kugeraho baje gusanganira itorero furaha kubwa kuona uso wake. Hallelujah! Hallelujah! Bakristo. Amen. Bakristo dusange guhamagarwa. Urugendo turimo. Ugandi bwa mikuma. Bwana sifiwe. Amen. Urugendo. One as if you. Amen. Taki ni choto fasha. Taki ni choto arabi zera. Ambere tuje turirimba ivyo twabaye niba haraba Kristo Satani akunda niba haraba abantu bashimisha Satani tabwo araba bakukabare tabwo ari barya bakobwa bafite tatuwaje ibinyugunyugu n'imitwe y'intare tabwo ari babandi barara bateze ku mihanda tabwo ari babasinze mu ibarabara akunda babandi baba mu rusengero bavuga kwezwa bandi bavuga ubugingo ariko urukuri mu mitima. Hallelujah! Hallelujah! Babandi bavuga amasengero barazimye babandi bavuga gusenga barazimye ngo bavuga ibyo badakora bakabiborwa na kamere bavuga imbaraga ari bisenzeke imbaraga zarashize. Ngo mu minsi ya nyuma ngo abantu bazoba ari ibyigenge batumvira indashima aramanuka ngo agerepfa aravuga ngo bazaba bavuga kwera bahakana imbaraga zako bavuga kwera hari abanzi bo kwera wana sisi. Amen. Hallelujah! Hallelujah! Yesu. Mabwire kandi kandi gatoya dusenge. Tama futi tuzogira ngo dukonveke Yesu ko ikibari cyiza. Ta buryo na mafuti tuzogira muri gisi. Yesu azurindasa umugore wa kabiri ataremerwa imbere ya maso y'Imana. Ese niko bimeze ba? Yego. Yesu azorinda abindi nzoga bitarahabwa intebe. Utere haleluya ishimwe ku mana ya. Hallelujah! Hallelujah! Nuko rero ndasa vuwanza ningorora. Kugira ngororere umuntu wese bikwiranye nibyo yakose. Amen. Itorero. Ntabwo ari. Itorero.
mumagana meshi yabanyabya. Hallelujah! Hallelujah! Mumagana meshi yantoranije. Mubavuye yaransubiye. Mubari basimiye yaransimbuye. Itoranya abagabo bake n'abagore bake. Bimare ibagitoranya. Kandabo bashoko badaturanye ku musozi. Bashoko batabona abana hamwe. Ariko nitoro ryejejwe. Kanisa safi limesafishwa kwa damu ya mwana kondo. Ryejejwe na maraso ya Yesu mwana w'Imana. Nibihe y'ubuhenebere ibihe byo kwanamuka ibihe abantu batagisingira imbaraga zima. Uje mutandukanya usingira igiterane no gusingira ubwiza bw'ima ubwiza bw'ima gusingira Imana ubwa muje mutandukanya gusingira inshingano n'amazina no gusingira umwana w'Imana isumba byose. Ibi bigaragara n'ibitagaragara. Mushakashaka iby'agaciro aba ari byo muzaja mukora. Nibyo bizabagirira umumaro. Bwana sifi. Amen. Salomo yaravuze ngo niko kwiruka inyuma y'umuyaga. Yaragerageje ariruka akubita epfo akubita ruguru sanga wapi. Arinezeza arakubagana asanga wapi. Kuri jeweho kwegera Uwiteka Imana niko kwiza kuri nje. Amategeko yawe niyo nza nibwira ku manywa na nijoro. Bafandi nimwibwire icyo Imana yategekesheje kwera kwayo. Nicyahumeswe nitabasha kubesha. Nimwibwire ijambo ryayo muzasa naryo. Amategeko yawe mwana ngo niyo nza nibwira ku manywa na nijoro. Ngo agere hepfo aravuga ngo wazohwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi. Kwibwira amategeko y'Imana bituma tutayacumuraho. Yobu yaravuze ngo niba naracumuye ku Mana, niba hari ikintu nacumuye ku Mana, aravuga ngo ndagapfa ngo umugore wanjye acurwe n'undi mugabo. Niba hari ikintu. Tarura imitima mumpagarara Imana yagutse umufuka butumwa wayo urukundo muzi mukabona bina isi bagahita bahagurutsa ijana ry'abandi bavuga butumwa maze isi ikabogeza ikabazamura bagashishagira isa. Impamvu ya Satani ni ukugira ngo urya w'Imana arengerwe. Hallelujah! Hallelujah! Ase musiba. Eba! Ariko bibiri iravuga Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Uwiteka Imana ibaza uwo mugabo ngo ese hari umukiranutsi wanje wabonye ngo uyu mwana wanje mvuma. Muri abo harimo umwana w'Imana. Nicyo bituma haba n'amatorero. Hariho amatorero. Bifufumanze bisa n'ibigori byameze mu mase.
since ariko muri aya matorero amenshi umugambi nukugira ngo arwanye itorero rya Kristo nukugira ngo arwanye itorero rya Kristo turuga Kristo rimezerite itorero Kristo rimezerite haleluya haleluya ryamaze kubwira isi ngo urabeho wasiwe n'ibyawe urabeho wasiwe urabeho wasiwe inima vituma Yesu atagwira mu bugingo bwacu nuko rimwe na rimwe tuba abanyerari y'uburyo bwose rirwanya ubugingo Petero avuga ngo kandi ndababwira ngo murwanye irari ry'uburyo bwose rirwanya ubugingo ryoye gukorera murimo abantu muri bo bumva bararenganye muri iyi si bumva hari ikintu babuze bumva hari ibintu bidakwiriye inyota rero yo kubishaka nibageza mu binogo bagatibukiramo bakagwa mu isayo abandi mu ruhavu abandi bakagirana abandi bakazima muri isi ariko bwana sifika amen ndagira ngo mbabwire mwebweho nimwakire Yesu anyura imitima yanyu nimwakire Yesu anyura ubugingo bwanyu nimwakire Yesu muzoba muhagijwe muzoba mwakiriye byose uko byakabaye nguyo kuba imana bivanze no kugira umutima unyuzwe ngo havamwe iki havamo inyungu ninshi cyane ntacyo twazanye mwisi ntacyo tuzayikuramo ibindi byose tugokera ni ibintu bituremerera ni nka ya myenda Dawidi yari yambitswe ngo atabara urugamba ngo agerageje yumva bikunda ngo aramubwira ngo ndagumukona mese nibuka ijambo rimwe Korinto rivuga ngo kandi umuntu wese muri mwe ngo agumuko yarameze agihamagarwa bwa mbere imani ile ya kwanza moto ule wa kwanza ile ya kwanza bafandi abantu bafite ibindi bigeretseho ngo bitabara mu rugamba ngo bagere mu nzira birabaremerera abandi birabatsinda abandi birabananisa bibiri yavuga ngo nuko mwiyambure ibibaremerera n'icyaha kibasha kubizingiraho vuba ngo dutanguranwe aho dusiganirwa nihe dusiganirwa nihe tugana turagana kuzahagarara imbere y'amaso y'Imana yego turahagarara kuzahagarara imbere ya Yesu Yesu ari umukwe natwe turi umuge tuweze si cyubahiro ba kuzahagarara haleluya haleluya satane nibuza wumva hari ibintu akurwanyaho nukugira ngo aguteshe ayo mahirwe yo kuzohagarara imbere ya Yesu hari kindi agushaka hose satani ntaza rya inyama satani ntaza rya umutsima satani ntakeneye amazu satani ntakeneye amafaranga ayakeneye yoja kwimba mu myobo yo mu isi agakuraho ifeza n'izahabu ntabyo ashaka satani satani ntakindi akeneye no kugutangatanga mu nzira ntakindi ashaka nukugira ngo aguhuze akurindagize uruhe wandure nk'abandi bose ugira icondo uhinduke
numara gutakara hakwihorere ariko nimwakire imbaraga duze situation abakristo bazabageraho gusoma ijambo ry'Imana bishira bakageraho gusenga gushira bakageraho n'ijwi ryo mu mutima ribatera kwicuza kucobemezwa ko ari umugayo imbere y'amaso y'Imana ryajwi naryo rigashira akageraho anandira n'amajwi amubikira we amajwi akubika ti yabanje hanze yabanje mu mutima wawe wabanje kubwirwa ngo ese aha ni hugeze ariko uyu ni wowe ibindi bikusigaye bivuga ibindi bikusigaye urota ibindi bikusigaye uraramo ariko nibande mwiriramo aba nibande musiga mugendana ariko ibindi bikurimo na amajwi y'imburi yo mu buryo bw'umwuka ahera muri wowe akazobona kuza bwa nyuma ko kugusezerera kukubwira ngo warabwiwe utawa kenshi ngo agashiga ijosi ngo azavunika atunguwe ngo ntakizamukiza Bwana sifiwe. Amen. Umuntu w'ubukristoniki ni ugusohoka ahantu ukagana ahandi nukuva muri ibi muraba muri ibi bitagira icyo byungura ubugingo bitagira icyo bikumara bitagira intege bikungura noneho ugatera imbere ukaganiriye kandi igihe cyose ugize ufashe bene iyo desisiyo iyisi zikwamiriza iyisi ziguhagurukira bene wanyu abavandimwe umugore niba atabyumva niwe mwanzi wa mbere umugabo niba atabyumva niwe yaduye wa mbere amaze gusoma bibiliya ngo ahishurirwa ku iwabo haraye hasha haraye harimbuka ngo ahishurirwa kumenya ko umuriro utazima ngo ugose umudugudu niki cyabaye ngo yahise asohoka yiruka ngo agende avuga ngo bugingo umugore n'abana baramwitanga abaturanyi barahaguruka niko tubayeho muri isi ufata umwanzuro wo kwihereza imana igihe kimwe twafashe gahunda yo gusenga n'undi mugabo turabona ngo dusenge basi tugerageze turebe ko bikunda twiha buri joro tukagenda mu biwa tukarara mu kirambi muri salo tukacha mu kirambi tukagenda mwacu tukaryama mu ahantu tukagenda mu biwe kumanywa tukirirwa ahantu dutuje bugacha bukire umugabo mwaraza yari yasinze ahita amena umwango arinjira ngo mwarasaze ngo nuko abantu baza badanganyika ngo ibi nibiki mwagiyemo twagukozeho twageze iwawe we ngo ibi muwamo ngo kandi abantu bose niyinga twagera amateraniro bakabwiriza tibabwiriza ikindi tiba tuvuga amazina ariko bavuga ngo ariho abantu ngo bazamagira ngo barusha abantu b'ukristo ngo ariho abantu ngo bazamabikingirana ngo bakagira ngo imana barayihanura ngo bazonanirwa ngo abandi bo ntibananiwe twasohoka ngo barabatubwiriye ngo ntako batagise ngo paste ngo murakoze ngo murabatubwiriye ni ukuvuga ngo twari duhagamye abantu tubahagamye haleluya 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 Zira zirise. Abandi nagiye mukutana ahantu ngo mare kushikamo sinzi abantu ngo bari bahanuye ngira n'Imana yarinze bari bavuze ngo ari umuntu upfa mu mukutano noneho ngugendamo shika abantu bama bankwega barimo bamwe mu mafamiye bahagufiya ngo bahanuye ngo ari umuntu upfa noneho ko turabona ko ari wewe shewe kandi gi bahanuye sinari mbari ngo noneho ko barakeka ko ari wowe ubwo ni ukugira ngo bakure mu nzira zose zibaho bagusuke isakamburira n'izina Satani ariko umuririmbyi yaravuze Bwana sifi ngo furaye tuitabakia ikiwa vyote vingetoweka haleluya furaye tuitabaki ikiwa vyote vingetoweka
umunezero wacu uzahoraho kandi ga satani izi kugerageza ikoresheje abana abagabo barya bazima bamwe bamasapo ya zandalase abandi bakugose ngo tubonane hano ngo nimurinde nabana akabaze ngo twabitekereze turi benshi ngo turashaka kukubwira nyine ngo tukubwira akirikare n'impuhwe nishi na confidence nishi batu umuntu kera twabonye niwe ufa muri uyu mukutano yewe ni narwanye na niki cyaba ariko nawe umbabwire bwana sefi amen duweze sicubahiro halala halala bibiri inavuga ngo bakiranutsi ngo bazashira ubwoba ngo bazamera kimiguzu y'intare bazamera kimiguzu niba mbabwira kandi kantu gatoya niba hari urugamba ruri hano hanze niba ari intambara iri hanze mutokumva ni intambara ivuga ngo kubera iki runaka we yasigaye kubera iki runaka we akiri mu by'Imana niba ari urugamba rukomeye haleluya ariko hari ishimwe nicyo twirata bwana sivyo hari icyo umuntu wirata aho yageze muri iyi si mu bindi umuntu yagezeho muri iyi si icyambere nicyo cya kabiri n'icya gatatu n'agakiza twahawe na Yesu nta kindi kintu napfundegeje muri nje n'imfa nzogihambanwa imfura n'inda bizokugira naho Yesu naza nzakizukana nayo ibindi bisigaye n'ibiri hanze abana nibari n'ifaranga mfite ibihumbi icumi n'ibiri mu mufuko ntabyo nirata ntaho bihuriye n'ubugingo bwanjye icyo nirata ni kintu cyabaye muri nje hari waririmbye aravuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga ngubwo Yesu yinjiraga mu bugingo bwanjye Niba hari byirato Niba hari nzinzi Nagakiza twahawe na Yesu Sazageze Nimo vyase dusenge Ambo Ulimwengu ni ubate mutukundo yangu kama alivyosema Sulemani yule Ejo amatangazo make ya Bwana sifiwe Mwuka arampamirije ngo ejo tuzoganira idini ha mugende mubwire nabari kure naburi tike umwerezi azotege ejo muzoze tuganira idini mwumva ukuntu twaretse Yesu mwumva ukuntu dufuye twishwe n'amadini mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimira ibihe byiza tugira imbere y'amaso yawe uganire n'abapapa n'abamama uganire n'abakuze n'abatoya uganire n'abarebare n'abagufiya kuko imbaraga zawe ziri mwana mana ya Isaka na Yakobo mana ibyirato byacu mana umugabane wacu mana gukomera kwacu mana kurara kwacu ugenderere buri wese uri aha mwana ugenderere abakuze n'abatoya ijambo ryawe ni imbaraga zihembura ijambo ryawe ni ubugingo bwavuye kuma ijambo ryawe ni byo kurya mwana ijambo ryawe ni imbaraga ni insinzi muri ubu buzima ubatsindira ibibarwanya n'ibihagarara imbere ubahereze guhagarara nk'uko bikwiriye abo wacunguye amahoro y'Imana amahoro y'umwami wacu nagaze imitima n'ubugingo bwawe abafashe imyanzuro yo kuba abantu ubashoboze mwana ubarinde kurengerwa no kumirwa muri isi ubarinde kuzimirira mu mwijima ubarutse amashamba ubatambutse ibihanamanga n'imyorera ubatambutse amasayo ubambika amababa bazahagarara imbere yabo kuri wa munsi mwana ngwino mu mitima y'abapapa n'abamama ngwino mwami Imana ejo uzongera tubonanye
ejo uzongera duhuze tudafuye imitima n'imibiri tuzuye umunezero ku bwa Yesu umwana w'Imana data nagushimiye mu izina rya Yesu amen.